guys, niriwe neza. Uno munsi ofete niriwe mu rugo, niriwe ntavaya kuri video ngiye gushyiraho mu kanya. Ariko ubu ngubu nuko narisohotse ndabagane ukuntu hanze hasare kambanze mbere kukuntu biba bimeze. Ubu niyo mpamvu nambaye mask ngiye kujya muri magaza. Hari utuntu duke nari nkeneye amakushe y'umwana n'amalengete n'amata. Iwacu amata ashira vuba byatari, nyine mfite abana bakunda amata byatari. So yeah guys, ntabwo ndi bubereka ukuntu nsa mu maso kuko biteye ubwoba n'agahinda. Murabyumva, mvuye mu rugo nta makeup ntaki, mvuye juste gusohoka. So yeah guys, reka nze mbereke ukuntu hanze hameze. Mwabibonye afate n'imvura ibanze na neje. So reka nsohoke mbereke gato. Ahangaha iyi magaza yitwa Tigre Géant, niyo ngiye kujya gushakamo amata. Ni ahantu bacuruza ibintu by'amata, muraza kuhabona ndahabereka. Hanyuma nambara ingofero mbone gusohoka. Sino nabatizwa da batizwa mu izina rya Neje. Bo ya guys, twagiye. Okay, so nkuko nababwiraga ngiye kubanza nce muri Jean Coutu, nako ngiye kubanza nce muri Tigre Géant ngure ibyo ngura, hanyuma mpita njye hariya muri Jean Coutu, hariya hitwa Jean Coutu. Ubundi njye kugura y'amakushe. Urabona rero utambaye ingofero wakumva umubyeyi hano sinzi ibyo arimo anganiriza. Bagurishamo ibintu byose bishoboka, harimo amaganga. Mbereke uko ibintu by'inaha bigura, kubera ko ivera igiye kurangira. Iziga bazishyize ku madorari 3, ariko zahoze ziri ku madorari 10, none bazishyize ku madorari 3 kubera ko igihe cy'ubukonje kirangiye. Ndeko hatarimo utuntu turenteresa. Ibi ngibi nuramukuru uje muri Canada ukaza ari nko muri ver, ibi ngibi babyita le crampon. Ashi niko bazita crampon, bazita crampon. Uzishyira munsi y'urukweto kugira ngo utanyerera. Ibi ngibi bigafata muri Neje nyine ku buryo utanyerera. Bigura amadolari 7, ariko urabona ko babishyize muri labe nabyo kubera ko ivera iri kurangira. Bafite n'imisego hano irenteresa. Imisego irenteresa, nimba utuye muri Montreal uzajye muri Tigre Géant urebe. Harimo utuntu turenteresa, habamo n'imyenda, donc imyenda y'ubwoko bwose. Hano hari ibintu by'ibiringiti, ibintu by'amashuka. Urumva muri Tigre Géant habamo ibintu byose bishoboka. Aya ni amatapi ari ku madorari 12, aya ni amarido. Hano amarido ni amadorari 10, ariko nyine kalite yazo urabyumva ni $2 nyine urabyumva. Ntabwo kalite iba ari nziza cyane, ariko nanone ntabwo iba ari mbi bikabije ku buryo utayikoresha. Akenshi ahubwo usanga hari kalite ziba ari nziza da, hari biba bifite kalite nziza bimwe na bimwe, dore bafite n'amatablo. Wow, ndebera nk'iyi ngiyi ndayikunze cyane. Kandi reba pe iri ku madorari 30. Ureba kandi njye ndumva ubu nayifata, kandi se ntabwo nari nateguye kuyigura. So yeah, uko niko ngo ugomba kubarasha. Sino wajya muri magazi ukagura ibintu byose ukabirangiza, ukazasanga usigaranye zero kuri konti. Niyo mpamvu ugomba kutagura ibintu byose ubonye. Donc ushobora kuza ukabona utuntu ni twiza ukumva watugura buri munota buri kanya, ariko udakoze attention, utabaze mbega mbere yo gusohoka ugomba kwibwira uti sindi burenza yangahe. Afite n'ibintu by'amaki by'ibikinisho by'abana. Rero mbasetse mwa bantu mwe, nsigaye mbona amajuwe y'abana b'abazungu gutya, nkumva sinshaka kuyagurira umukobwa wanjye. Nihagira muri Montreal nihagira umuntu mbonera abantu bagurisha ibintu by'abirabura, amajuwe y'abana b'abirabura, nyine amatutu y'abirabura,
utuntu nk'utu twa barbiri ko twabirabura muzambire. Ya muzambire koko ndadushakisha nkatubura. Urabona nk'aka ngaka nk'aka nshobora kuza mpumva ndagakunze nshatse kukagura ariko reba amadorari kagura 11 ukahita uyatanga 11 ukabuguza ya tableau naberekaga kuri 30 ugurumba amadorari 40 nabavuye mu mufuka kandi utigeze ubiteganya rero il faut faire très attention iyo ugiye mu magazine nimba uri umuntu ukunda guhaha nkanjye ujye ukora très attention kabisa ngiye guhaha kwanjye ni ibindi bindi ngiye gufata ibirayi hano umuhondo ngibida ugayifashimo do ibirayi by'umuhondo bigira amadolari 3.47 muri kigeje ugayifashimo ndabona ibintu byose hasigaye bimwe ufatiye ntacyo amata? Yes, amata nk'iri yamfashe iyi namaritiro 4 agura ino mbaka igura aya madorari 8 n'ibice 28 ndaza kubereka nindangiza ndabereka totali shaka yoguru y'abana bari burye babyutse inziza ni iyingiyi ya Activia nimba uri muri Montreal muri Canada cyangwa ahandi hose ziba Activia ni nziza cyane ku bana amashaza inaha dore tugura ibintu biri kongera gusa idorari amadorari abiri hafi aho abana banjye bakunda pome bya tari imineke y'inaha rero nimba ari uko bayitera imiti kugira ngo ikure igiye ifiteho ibintu mana yanjye ndorera nk'uyu ubu ngubu kuva nabonye aho biriya bintu sinanawugura gusa bipfira hariya tu dukomeze dore avoka zigura amadolari 4 hafi ni 3.97 ariko nyine ushobora kwibarira ne tu ziba zihiye nk'iki nazo tuzigurisha zihiye mana yanjye do zose zirahiye yala sha zose zirahiye ntabwo wazirya zirahiye cyane ntabwo nta ndwara zimarana iminsi ibiri cyangwa umwe byibuze honyine dore ibintu ngiye mba numva nakwigurira sha nk'ikikusa nimeze nk'igisakoshi n'igikusa ndekorative ariko do amadolari 20 iyo nza kugura ibintu byose nagiye ndeba 12 muraza gukora calcule murebe iyo nza kugura ibintu byose nagiye ngo aho mvuga ngo ni byiza sha nari kuhasiga kashi guys murabona ko muri ya Tigre je nababwiraga harimo ibintu byinshi bitandukanye harimo ibintu byo gutera irange Tu vas te faire.
Colgate, ma brosa da, nici nu nici engi, biebiri mă hanga. Hai ma va cădira na parte, ia farmacie. Deci, iar a hați singur prescripție. Ia, să vedem la ce zi e cu ea. Ba nu va jirbi nu vii biebi tandu cani. Hai zi he bunge la mutu nu la na abași zamo tapel cu siguri zi ușoară cu jamuri jam cu tingo. Ugi e cu gura mo tapinde gândinghe vii nu abași zamo. Temporarily, în bega va avea o nevoie să acuite la kanya, bătăva de gurisă din efectivă. Ia, da, hari, papier genic. Guys, în momentul în care Montreal, muri jean cuti, papier genic este de muri rabe. Zare zile cu modulari ma cum ni-a viri, nu ne zile cu ichum. So, da, va burie, mihut, pitara rangir. Îmi bucur de papier genic cu cavuri muri magiar. O jandrea muri zâzăm cu ziza hați niuaniu. Zânșie mirenium. Nu mă rog cu bus. Zânșie mire congoha e plug. Ma, anga ne anje cu anguza macușe. Ie jito cu raconțala cu jamuri Costco. Costco ni ni indi magazinini. Monagurile mi vin vini ni vini ni. Leri anje macușe anșira ni candi nara nari bu jamuri Costco. Vuba ho hafi. Mitanzanga shaka. Okay. Mitanzanga shaka ibindi pana nyine mu gihe gitoya, mu gihe kigufi. Guys, ndarangije ubu ngubu ngiye gusubira mu rugo. Muri ya magaze ya mbere naberekaga nakoreshejemo nk'amadorari 36 kuri biriya bintu nyine naberetse a la fin kuri abingana. Janwa ya madorari 36 gutyo. Hanyuma ariko biterwa n'icyuguze. Mu byukuri biterwa n'icyuguze kuko hano muri Jean Couture aho nagiye naguze ibintu bitageze bitarenze bitatu. Just ibintu bitatu byaguye ku madorari 27. Urumva rero afite biterwa n'icyugura. Sinzi nimba nzabereka ubundi ikindi gihe nzajya guhaha ngiye guhaha ibintu byinshi. Nkakora nka nkagura nk'ahantu nyine nsanzwe ngura ahantu hadahenze cyane ariko hatari na cheap nyine ahantu hasanzwe mbega abantu benshi bagurira ndumva nzakora video nk'iyo ngiye ninjya ahantu bita Costco nzajya nzabajyana dutemberane mbereke magaza nk'izo ngizo nyine uburyo umuntu ahahamo amafaranga bitwara ariko nyine kuri uno munsi mwaramutse neza nshuti zanjye. So uyu munsi ngiye kubakorera vlog, ngiye kubereka urakire. Well, umukobwa wanjye yarwaye babyutse bafite amazuru afunganye bombi. So uyu munsi ndashaka gukora akantu kameze nk'aka vlog mbere kuko umunsi wanjye uri bugende. Abana uyu munsi ntabwo bagiye kuri daycare barirwana nanjye kubera ko bafite amazuru ari kuva kandi abana inaha bafite amazuru ava cyangwa se bafite agasymptome ka grip ifo kwevita kubajyana kuri daycare kugira ngo bataza kwanduza abandi. Muri hanganira isura mfite muri aya masaha. Ubu nibwo buzima nyabwo bwo kuba umubyeyi. Uno munsi rero ngiye kubagendana mbereke umunsi wanjye kuri bugende. Hari video natangiye gukora maze ibyumweru bibiri ndi shaka kuyimodifya, shaka kuyishyira kuri YouTube ariko
nkabitangira nkabura umwanya cyangwa se nkabangiye mu bindi. I mean gukora YouTube byo se nago ari ibintu ifo kuba uri committed, ifo kubikora nyine uko bigomba. Nago ndimo nitotoma, ndimo ndababwira just ibyo ntekereza, sibyo? So yeah, gukora YouTube ni ibintu bisaba discipline, ni ibintu bisaba you know kubikora, you know ugomba kubikora nyine, ugomba kubishyiramo umwanya ukabikora. So iki cyumweru dutangiye no musi turi ku wa mbere. Mpisemo gukora ibyo ngomba gukora uko ngomba kubikora. So yeah guys, ngiye gutangira ndangiza kumodifya ndangiza gukora video na film hashize ibyumweru bibiri, nindangiza ndategura abana, kuboza, kurangiza gukora imisatsi y'umukobwa wanjye, nayikoze uruhande rumwe tuba turekeye aho. So ndashaka kurangiza gukora imisatsi ye, hanyuma nimara kuboza ndumva turi buze gusohoka, uretse ko ngomba no guteka, ngomba no guteka. So mfite ibintu byinshi ngomba gukora, ndaza kureba. Kandi ikindi nshaka gutangira, ndashaka gutangira kujya muri gym. You guys, aya matama murabona ari ibintu bisanzwe, aya matama murabona ari ibintu nyabyo, ndebera ijosi, maze kugira amajosi abiri. So yeah guys, mumbwire nimbo iyi vlog muri wikunde, mumbwire nimbo ari ibintu muzajya mureba, you know komusanze njye nkora byibuza vlog imwe mu cyumweru, ubundi nshyireho n'izindi video. Ndumva ndibuze kujya no muri magasin, hari utuntu nkeneye two mu nzu, nkeneye kugura amashuka, nkeneye kugura agacupa ko gushyiramo isabune y'intoki, ako nari mfite umwana wanjye yarakamenye. Anyway, turaza gusubira, reka mbareke murebe uko biri bugende byose. I be focused on myself, oh. Everything go do I go do one for me. New level, new devil. Oluwa, please keep me safe and free. Je protège mes points vitaux. J'ai appris que la loyauté a un prix. Je coupe mes liens avec un ciseau. La trahison en saute, les gens font la fille. Fuyons les distances. Certains problèmes se soignent avec la distance. Ne mise pas tout sur la chance. On atteint nos rêves avec l'insistance. Fuyons les distances. Guys, nari yogoshe. Nari yogoshe, ni njye nyine wiyogoshe. Mwabonye ibintu nikoze ku mutwe. Hey guys, so ndangije koza abana, ubu ngubu bagiye kuhita baryama, hanyuma ndi bubanze nsohoke. Yeah, ndabanza nsohoke hanyuma nze kugaruka, ningaruka ndateka. So yeah guys, turi kumwe, turasubira mu kanya. Bye bye. Hey guys, welcome back again. Ubu ngubu nibwo ngisohoka mu nzu, ngiye kujya kuri magasin yitwa Walmart. Ngiye kujya gushaka amashuka, ngiye kujya gushaka hari utuntu tumwe na tumwe nkeneye two mu nzu. Yeah, nibyo ngiye gushaka, and ndaza gufata n'utuntu dukeya two gutekera abana, tuju ibintu nk'ibyo ngibyo. Mbere yuko mpaguruka ndabanza nandike liste y'ibinjyanye, kuko nshobora kugerayo ebana nkajya muri range zindi zitanjyanye na gato, ugasanga umuntu yangije amafaranga. So yeah guys, mbere na mbere reka mbanze mbereke kwa fura yanjye. So kare nari naberetse mu gitondo, natangiye kwiyogosha. Umva, muri iki gihugu njye nta mwanya ngiraho mwanya wo kujya kwicara ku masalon de coiffure ngo banyogoshe, usanga ibintu byose nabire procedure, n'inzara zanjye ntizikoze. Buri gihe nigizayo gahunda mfite, kubera yuko mba mvuga nti ndaza kujyayo kwita, ndaza kujyayo, amajoro akarinda angereraho, iminsi igahita. Rero iby'imisatsi nariyogosheje, ubundi nagiye nya muri dushe mfata tondeze nshishaho hano ku ruhande, ariko nyine ukuntu nari nabikoze byari bisekeje bya hatari. None rero umugabo wanjye yabinkoreye, we ariyogosha ubusanzwe, wazi kubikora neza. So yahise anshishirizaho, kubera ukuntu nari namyoye namazeho nyine yahise abiconga bipfa kuba byiza nyine, urabona ko kameme njye nabikunze. Mumbwire uko mubibona, murabona ameze gute. And yankoreye n'ingohe, you guys, uriya mujama kameme naratomboye da, urabona ko yankoreye n'ingohe. Nari maze iminsi nsekeje ku bijyanye n'ingohe, nakoraga video nkashaka kuzisiba. Ziriya video zose na postinze, hari igihe nashaka kuzisiba kubera ingohe zanjye cyangwa kubera ukuntu mba nsa nyine muri video, ariko
ah ifopakwi kasa umutwe cyane uzategereza igihe uzaba mwiza ukubyifuza wategereza imyaka ikaguhitana. So yeah guys, reka tugende tujye kuri magazin hanyuma turasubira. Alright, peace. Oh, ndabacisha kuri station ya essence nabwo murebe ukuntu biba bimeze, ukuntu nyine gaz isigaye igura. So yeah guys, turi kumwe nawe mukanya. Hey guys, ndi kuri station ya essence. Uretse gato mbereke amafaranga nashyize, nari narangije kuyishyiramo, nibutse ko naberetse. Gato mbereke do narishye amadolari 30 hanyuma shyizemo 16 litre ku madolari 30. Uko nguko niko gishe ziba zirimba ari gishe rimba ari ibiki biba bimeze bino biboro byo kurihiraho nyega ko ari kimwe mu bihugu byose simbizi. So yeah, uraza nyine ugashyiramo carte yawe hano naho ku ntoki zanjye zumye kubera imbeho. Yeah, antuka sesa. Yo guys, nawe ndikubwira ukuntu iveri ijya kurangira wumva wasaze. Reka ngire mve hano hantu ndeka abandi bantu bandi inyuma hari, sinzi niba ari umuntu ndi inyuma. Tugiye hehe? Tugiye kuri Walmart. Walmart niho ngiye kujya gushaka ayo mashuka, ngiye gushaka utuntu duke duke hanyuma turasubira. Imana ifashe mbyibuke kuko nibutse kubereka ibya gaz ariko narangije kuyishyiramo, nagarutse no mu modoka nicaye. So heureusement ko byari bikiri afishe kugira ngo mbereke ayo narishye na essence uko ingana. So yeah, twagiye naho mukanya. Hey guys, so ubu ngubu ngeze kuri Walmart, reka nze mbereke. Nashaka juste kubaganiriza nashaka kubabwira aka video nje numva mu nzira. So mujye kureba kuri Sinai TV hari ikiganiro cy'umugore wa Aimé. Afite uburyo atanga example, yavugaga cyari ikiganiro kivuga ku bijyanye kuyoborwa n'Imana muri couple. So yeah guys, ndabakuraje kujya kukireba, surtout nimbo uri ariko narinjye kuvuga ngo surtout nimba ufite uri muri couple, ariko no, niyo waba utari muri couple ugende ukirebe kuko nko kubikira future yawe. So yeah guys, mujyane muyirebe, ni iri kuri Sinai TV. Ni umugore wa Aimé wa undi uririmba. Nibagize izina rye, izina rye rya kabiri ariko ni Aimé, byari byose muramuzi wa Aimé w'umuririmbyi. Mugende muyirebe, afite yashyizeho vraiment ikiganiro cyiza cyamfashije, kiri kumfasha, ntabwo ndakirangiza ariko kugeza aho ngejeje ubu ngubu. Ewana, harimo inyigisho nyinshi zigufasha, you know, nkunda ukuntu nyine ofite nkunda ukuntu urugo rurimo Imana, man. Yo, urugo rurimo Imana ruri hari akantu yavuze numva kankoze ku mutima, kuvuga ngo niba tukiri kumwe, mbega tukiri kumwe muri couple nyuma y'iyo myaka yose, donc yavugaga we n'umugabo we nimba bakiri kumwe nyuma y'iyo myaka yose, ntago ari uko bazi kwitwara neza kurusha abandi, ntago ari uko bazi ikintu icyo ari cyo cyose, ahubwo nuko bashyize Imana muri centre ya relation yabo. Iki kintu ni ikintu natangira ubuhamya pe, kandi nangire mba preaching mwumirwe. So iki kintu ni ikintu natangira ubuhamya, you know, iyo ufashe Imana ukayigira centre y'ibintu byose, you guys sha nibiza biguhutaza ntago ubibona, I mean urahaguruka ukikunguta ugacaho, you know. Ibiza bikakugusha, ibiza bikagutesha umutwe ukumva ebana urenda nko kulasha cyangwa se urenda nko kubivamo, urahaguruka juste ukikunguta ugakomeza inzira yawe, you know. So ya mugende mwumve iriya video iri kuri Sinai TV, mugende muyumve kabisa. Umugore sorry, ntabwo numvise neza izina rye, ariko iyo mbonye isura ye mpita nyimenya, mpita mumenya. So ya mugende murebe video, imazeho iminsi 5, ndabona nimujya gusubira inyuma mukareba, hashize iminsi 5 umugore wa Aimé ndi sure yuko mumuzi, muze kureba iyo video. Ni video nziza cyane, irimo impanuro nyinshi, irimo ibintu byinshi nyine akwigisha, kandi ukumva ni ibintu bijya vraiment ushobora kurelatinga tu, you know, ni ibintu ushobora kumva kwiyumvamo, mbega ukiyumvamo ukumva example akoresha ni example ziri realiste kwa. So yeah guys, reka mendekere yaho gupreachinga ubwo ngubwo twagiye, tugende tujye muri Walmart. When the girls out of bed,
from the first to the rest. Dukeneye isume yo kuguhanaguza intoki. Dukeneye amasume yo guhanaguza intoki ariko kureba amakureri yose hari nkabona nyabewe ibyo gufata n'iryo kureka. Kano ndagakeneye ko guteka nambaye mora nanduza imyenda yanjye ku mutuku ndabona ariko nkunze ngo kandura vuba. Okay, nkeneye supla mu rugo ndabona nenye nkeneye supla kabisa byihutirwa mu rugo kuko Yeah guys, hano ndimo ndashaka icupa ryo gushyiramo isabune yo koza amasahani, ubundi nkaba nshaka n'irindi ryo gushyiramo isabune yo koza intoki. Iringiri nabonaga ari ryiza ariko byarangiye nta na rimwe nguze kora yuko nari ndi indecis nge wiyo ngiye guhaha nshobora kumara nk'amasaha nk'atanu muri magazi kandi aho kugira ngo mfate ikintu ntari suri uko ari cyo nshaka je préfère kukireka ubundi nkazagaruka mfite umwanya uhagije kuko uyu mugoroba nagombaga gutaha nkajya gutekera abana bakarya bakaryama rero naraze ni aho kugira ngo ntinde muri magazi ndimo ndeside amacupa y'amasabune nzagaruka mfite undi mwanya ubwo rero byarangiye nta na rimwe nguze kubera yuko byari byaraniye guhitamo kanga kandi agakunze byatara ariko nta kintu cy'ubururu mfite muri dushe ariko kubera kano ka gold urabona ukuntu ari byiza ka gold kajyanye na blue cyane ukuntu ari byiza ariko ntabwo mfite nta kintu mfite cyajyana nabyo muri dushe bafite utuntu twiza. Bo hano nari ngiye gushaka ibiringiti nari nkeneye ikiringiti ariko ikiringiti kidashyushye cyane kubera ko tugiye kujya mu bihe by'ubushyuhe so nashaka ikiringiti kiri duka umubiri cyorohereye ariko kitaremereye mbega kitazashyuhira cyane kandi kitanakonje muri make mbega kiri hagati na hagati iki rero nabonaga ari cyiza byatare nicyo naje kugura nari nagikunze byatare bitagurira n'abana udutoya twacyo tubiri ariko ibiringiti ni byiza cyane narabikunze kabisa niba uri muri Montreal cyangwa uri ahantu mufite Walmart uzajye kureba kabisa ibiringiti biri du urabikoraho kuva biri soft nyine. Guys, mfata iki mabona kino cy'umweru n'iki cya gris kiza ni iki bo byarangiye mfashe kino cya gris kubera ko aricyo nabonaga kijyana neza na decor yanjye kuko kandi aricyo kiri neutre bidasaba ibintu byinshi kugira ngo kijyanishe n'amashuka yose. Bon utu ni udutoya twa tunini nababwiraga dutoya twa kiriya kiringiti naguriye abana ni utungutu byarangiye nguriye umuhungu wacu icyagri gisa nka kiriya kinini naguze hanyuma umukobwa mugurira icyumweru barabikunze ntimushobora kubyumva ubu ngubu ntibabirekura ngaho ni mundebere shayo yanjye ahuziyemo ibintu by'ubwoko bwose ibiryo imyenda ibiringiti nicyo cyiza cy'aba magazine nangaha winjira muri magazine ukaba wagura ibintu byose. Hano byarangiye ngiye no gufata imisego sinzi niba mubonye umuntu ufite imisego hano imbere ariko byarangiye ngiye gufata n'imisego donc ibintu byose ushobora kubibona muri zino magazine. Guys mundebere ngo zino urabona bino bintu ni ntuza na mate doreye ni ya misego imifuka y'imisego ni ya mifuka ushyira ku misego urabona hano harimo tubiri twonyine hanyuma ureba amadolari tugura amadolari 22 wana amadolari 22 niyo mpembwa ku isaha ibi ni iki ndaguha ngo ngiye kujya gukora mara imyaka 7 nkora kugira ngo mbashe kugura imifuka ushyira ku musego abantu uzi ko bifuza barifuza pe ubu nabuze amahitamo rero uko mundebe uku nabuze amahitamo pe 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 pe
Hano hari amashuka ari kuri 16 ariko nyine ashobora kuba ari nk'impapuro. So yeah guys, hano ndimo ndakorakoraho ngo ndebe kalite y'aya mashuka, ariko naje gusanga ari amashuka ya fake byatari, dushuka tumeze nk'udupapuro tworoshye. Donc des fois usanga nyine ibintu bihendutse ariko atari kalite bien sûr. Rero ngana byaje kurangira ntayaguze narayaretse. Yari afite patterns nziza, ubona nyine afite nk'utu donc urabona nk'utu tuntu dushushanyijeho, ubona ari byiza, ariko wakoraho kumva nagishuka ifite kalite pe. Ya ura mumere yaje gusanga ndimo ndareba nawe arareba bona interest ufite kuyareba gutya umuntu abonaga ari meza ariko wakoraho ugasanga nta kalite afite. Rero ura mumere yara yabonye nawe aza kumbeza ati se yamashuka ni meza nange nyafate, nambwiye nanye ndimo ndareba ngo nyine byarangiye mbivuyemo nawe ntayo yigeze afata. Actually nicyo cyiza cya Montréal, abantu kenshi baravuga ngo abaturutse mu yandi ma province baravuga ngo inaha ngaha ngo abantu ngo bari amicale, sinze ukuna ba ahandi hamera, ariko nyine inaha Montréal usanga ngo abantu bari amicale, iyo bavugishije baragusubiza, sinze nyine mbona ntari biryaho, uretse ko nanone nyine bon yindi kote nyine ni negative nayo nibura, ariko compare ya yandi ma province abantu njye numva bavuga ngo muri Montréal bari amicale, sinzi experience y'abandi bantu muri Montréal. You guys nimba mutuye muri Montréal mumbwire experience yanyu, mumbwire icyo mubitekerezaho. Menjewe mbona ari 50-50, rimwe nari muhura n'abantu beza, rimwe nari muhura n'abantu y'abana bariye karungu. Bo hano byanyanze mu nda ndongera ngaruka hahandi ninjiriye kugira ngo ndebe bino bipupe, nakomeje ngenda mbitekerezaho byanana bikunze byatari nyinjira muri magaza. Niki ngiki gihora kimbaho ninjira muri magaza nkatekereza ibintu by'abana, just bikinisho ibipupe imyenda iby'abana gusa, nge nkiyibagirwa cyangwa nkibagirwa n'icyanjyanye. Ndajya kureba ndabona nta biciro biriho. Sasa rero ndumva nabigura, ariko nimbigeza mu rugo umwe mushyiriye kino unda nkamuha ikindi batangira kubirwanira, reka nzabigure nzabigura ari uko nazanye nabo muri magaza, kuko aha nangiye kubiteza pe. Ariko biri cute byatari ukuntu ari byiza, nakunze ukuntu biri du ni nk'ibitebe by'abana biri du ukuntu. Urabona iyo ugeze muri magaza uhita utangira kureba utuntu tw'abana habitude, uko niko bimera kugira abana, ugera muri magaza akaba ariwe utekereza mbere ya byose utanibuka n'icyakuzanye. Guys, so aha ngaha ni magazine yanyuma ngiyemo, kandi turacyari muri sacyaza amaboko. Aha ngaha nje gushaka proteine y'umugabo wanjye, ubu ngomba kubaza aho ziherereye ahubwo. Magazine yose ndi kujyamo ndi gusangamo ibi bipupe, ubona ukuntu ari byiza ariko. Anyway, wow.
umuhungu wanjye yabikunda bino akunda amadinosaur cyane Faut qu'on cherche ma protéine. Oh, here it is. Oh, yes. Bye, boy. Oh, Manishin. Yaningi. Kuba sportif. Runaha, daringi, protéine, nziza, iranaryoha mu kanwa, wumva atari itabishye. Ndarangije ubu ndatashye. Kabisa ndatashye. Niruka cyane. Hey guys, uyu ni umunsi wundi narangije gukora vlog, narangije gufilma hashize nk'iminsi ngahe ntarimo nda filma. Uyu ni umunsi the sweet, so the numunsi ni nk'iminsi nk'itatu nyuma y'ubushize nafashe kamera vloginga igenda bajyanaga muri magaza. So uyu munsi ndavuze ni reka manze ndangize vlog kubera ko ndashaka kuyirangiza nkayiposting no munsi. Uyu ni umunsi na postinze video ivuga ku kuri carrière muri administration no mu gutwara amakamyo. So yeah guys, reka mbereke neza hanze ukuntu hameze, hasigaye hameze neza, twatangiye kujya mu gihe cy'ubushyuhe, urabona ko neje yarayonze. Neje yarayonze, hasigaye dukeya cyane hasi, urabona nk'utu duparti tw'umweru turi hano nitwo dusigaye twonyine. So yeah guys, ubu ngiye kujya gushaka umupira w'umugabo wanjye ko ajya hari agafete afite nimugoroba. So asigaranye abana, ngiye kujya kumushakira ako gapira, hanyuma mite profita kugira ngo ndangize n'iyi vlog. Tugendane rero, ubundi ndaza kubabwira aka bye bye ka nyuma kugira ngo nyine turangize no vlog mbashe kuyipostinga byibuze ejo. Ndashaka kurara nyimodifya, ubundi nkabasha kuyipostinga ejo. So yeah guys, oh and guys, mwakoze cyane kureba video yanjye. Nakoze video nayipostinze iri joro and abantu bamaze kwireba ari benshi. So yeah, abantu bamaze kwireba ari benshi cyane. So I'm so happy. Thank you so much guys gukomeza ku supporta. Reka mve hano abantu barimo barandeba nk'umusazi, bariko bayase umubyeyi arimo aravugana na telefone ye bitebye. So yeah guys, nizera yuko ino vlog muza kuyireba mukayikunda byose kwa. Reka tugende. Oh my god guys, gu vlogging aya masaha biraryoshye. Urabona ukuntu nsa neza, umva babwire iyi vlog ndayipostinga, ndashaka kurara nyipostinze cyangwa se au plus tard ejo nkayipostinga. Hari inshuti yanjye Evan, amaze kuba inshuti yanjye ubungubu kabisa, witwa It's Crisp. Nawe yasabye yuko nzakora ibijyanye kubijyanye na n'ubwarimu education. I'm not sure nimba numvise neza request yiwe. Ubungubu ndabivuze ngo education mita nibaza nimba ahubwo atashatse kuvuga yenda ko navuga kubijyanye n'uburyo waza ukiga ino. I don't know, It's Crisp, tell me what you meant. Kuko nabonye commentaire yawe
Actually ndaza kukubaza ndaza kukubwibari ndaza kubikwibariza but anyway guys mukomeza murebe video yanjye muyisharinge iya na Ryan postinze muyisharinge atumaze kugera ku 1400 na so I am so happy yeah God bless you guys reka tugende. Hantu bacuruzamo ibintu byose ebana byose kabisa bafite section ya masporo tudutapinda dukeneye ndashaka gutangira gukora sporo no dutapi two gukoresha sporo ariko ndagakeneye kabisa gatapi nkori ndari bafite ni ibiro byo guterura yesu ndibundi bagirwa ko ndi sarishaho twenda twabana you guys uziko yaciye ku myenda y'abana buri gihe ndahagarara y'ababebe kandi abana banjye barakuze ntibakingana gutya mwambwira icyo bishaka kuvuga cyangwa mborere mumbwire kabisa nimba muzi icyo bishatse kuvuga kuko oh wow utu tuntu ndadukunze nashaka kutugurira umukobwa wanjye nkajya n'umumanikiraho imyenda ye 20 nuko ni twiza cyane hano bafite ibintu bijyanye na decoration yo mu nzu my happy place oh wow hano hararyoshye ushaka kuza ukiberamo neza ne oh wow akandagakunze hano ni huza kugura rero ibintu by'imitako oh wow. Kimi kiza. Niki gishene. Kiza. Nitsa ko ibyinshi muri iyi mitako ubona wagira ngo wabyikorera na ubwawe. Uri no mero warukuna n'inzu zose. Dare iyi ni section yo kugurira ibintu by'imbwa. Bana nk'iyi ni tapi y'imbwa do. Uyu ni umwenda w'imbwa guys. Uziko muri magazin bacuruzamo imyenda y'imbwa mwabibonye uyu ni umupira w'imbwa ngo taking my human for a walk rero nimba ngura do mwabibonye ni ibintu by'imbwa ni imyenda y'imbwa inaha imbwa zirambara nk'abantu neza do mwabibonye do nk'uyu nguyu nshobora gukeka ko ari nk'uw'umwana nkawugurira umwana wanjye ndebera agapira k'imbwa pe do izi ni matera ni ibitanda byazo ni nk'ahantu ziryama kino kiraryoshye nanjye ubwanjye nakiryamamo neza sika nanjye ubwanjye nakiryamiramo tuza mu biryo byazo ibikirisho byazo do imbwa inaha ni nk'aba bebe bazigurira ibikinisho ebana mwabibonye ko no mu Rwanda bitangiye kuza kugira gutunga imbwa mu rugo ariko imbwa zitari zo gucunga abajura kera nge navuye mu Rwanda dore wiye dore kinusha kiki nakigurira n'umubebe akakiryama kiraryoshye cyane nge mu Rwanda navuyeyo hari imbwa ariko zicunga abajura kugira ngo abajura bataza kwiba none hasigaye hari imbwa zo kugira anyway guys reka ntahe oh wow mbona ino board de nde ni igiti bakase bon guys hano ndimo ndagenda ngana kuri kese nari nsohotse ntashye ariko conversation mugiye kumva ni hagati yanjye n'umukesier nari ndimo ndamusobanurira nyine musaba niba na film amaboko yiwe donc arimo aracishaho ibintu mvuye kugura turi guseka ukuntu ubuzima bw'aba blogger cyangwa bw'aba influencer baba busekeje n'ukugenda ufilme ibintu usekeje mbega n'amakamera ariko guys niyo mpamvu mugomba ku liking no ku sharing no video
video kabisa umuntu abashyizemo imbaraga kugira ngo ibintu bize bisa neza you know unatabahangika so niba ufite inshuti zitaramenye no channel please sharing nurangiza uliking kugira ngo iyi video igere ku bantu benshi niba utara subscribing please do l'histoire des influenceurs maintenant ouais, là. Non, je comprends, je comprends. Avez-vous la carte GX? Non. Non, la voulez-vous? Oui, s'il vous plaît. Oui, okay, ça fait longtemps que je l'ai perdue en fait. C'est ça, ça va vous donner aussi 30 jours pour faire le retour, ok? Si jamais la taille ou n'importe quoi. Ok, super. Merci. By the way guys, ku bantu muzazi nangaha mwaba muje gusura cyangwa gutura, muzajye kureba muri Winners. Iyi magazi bamo ibintu byiza byo mu marque meza abanyafrika tuzi, izi marque zizwi kabisa nziza. Ama inkweto, amasakoshi, imyenda bya marque kandi ku biciro byiza. Rero muzajye kureba yo kandi na ma marque nyayo ntago ari za fake. It's an art. Moi, j'aime beaucoup les couleurs. Tu as fait de l'art? Oui. Avec beaucoup de couleurs. Bon guys, hano n'uwundi munsi wakurikiyeho, sinibuka itariki banza yari nk'imesi ibiri cyangwa umunsi umwe wakurikiyeho. I mean, ino vlog irasekeje. Ni ukuvuga ngo nakoze vlog imara nk'ukwezi nkirimo ndafilma vlog imwe. So, kubera ko ari vlog yanjye ya mbere, ntago nari nzi really ibyo gukora cyangwa ibyo gufilma n'ibyo kudafilma. Rero napfaga gufilma, you know, iminsi yanjye yose igihe cyose nakwibuka gufilma nka filma nyine nkashyiraho ngaho. Ariko mu vlog azaza yandi izaba ari ibintu biri structure kandi ari ibintu bimara icyumweru gusa pana ibintu bizamara ukwezi. Nkuko mubibona rero hano nari ndimo ndakorera abana breakfast. Uyu munsi nari nabahaye amagi, mbashyiriraho n'umugati urimo confiture y'amacunga, hanyuma nkabashyirira nkabahana yogurt, iriya iri liquide, iriya yanditseho Activia mubona ku ruhande. Activia ni nziza cyane ku bana, nimbura ahantu ushobora kuyibona abari uzajya ugura, kuko burya yogurt zose ntago ariko ziba ari nziza kuri santari, ziba zuzuyemo amasukari menshi kandi zitarimo intungamubiri zihagije. Ariko ingi ya Activia ibamo intungamubiri nyinshi kandi nta masukari menshi babongeyemo. Rero uzayigerageze, ni nziza cyane yaba ku bana cyangwa ku bantu bakuru, Activia iba nziza. Hanyuma ku masahani yabo mfata umuneke nkawukatamo kabiri kubera ko bakiri batoya kandi imineke y'inangaho iba ari minini minini. Rero mfata umuneke nkawukatamo kabiri, ubundi ngaho umwe igice undi gice, so kuko haba hariho n'ibintu byinshi ku isahani. Umugabo wanjye ni ujya unsetsa ngo ananserereza ngo ngaburira abana ngo ibiryo byinshi, ariko nibyo pe, kuko nakuze mbona iyo umwana nyine kugira ngo arye neza cyangwa se wacu mu Rwanda kugira ngo twumve yuko twagaburiye neza umwana agomba kuba yariye ibintu byinshi, ariko mu by'ukuri sibyo ahubwo na bicite nyine yenda umuntu agomba no guhindura, so kumuha ibintu nyine biringaniye bingana nk'uko angana kugira ngo ataza no kubyimbinda cyane. So hano bari bamaze gufata breakfast, ako kanya mpita ntangira gukora guteka ibya saa sita. Uyu munsi nari nabatekeye isosi supe, nyonga ngi supu isupe irimo ibirayi, karoti na courgette, nyuma yaho naje gushyiramo na epinari nimba ntibeshye. Iyi supe irimo intungamubiri, irimo imboga zihagije. Rero waba ufite nk'akanyama ushobora guteramo kugira ngo bize kuba birimo na proteine. Waba ufite agafi, akenshi ngiye nkunda gukoresha somo, ufite agasomo ushyiramo kugira ngo byongere intungamubiri muri iyo supe. Supe mvuga ntago ari potage, ahangaha ntabwo nari nakoze potaje, ubundi mfata izo mboga zose nkazivangavanga. Icyo nashaka kuvuga mvuga nti ntago ari potaje ofete, ntago mbisi cyanyuma kugira ngo bibe likide, ndabireka ku buryo haba harimo ziriya morso z'amakaroti n'ibirayi ku buryo ubasha kubihekenya. Abana banjye barabikunda cyane, wongeramo agaceri gake cyane kugira ngo byongere consistance.
nkashyiramo, nimba mfite somo nyishyiramo, nimba mfite inyama iyo ariyo yose nyishyiramo, ndabanza nkabikaranga, nkashyiramo utuvuta duke, nkashyiramo olive oil niyo nkoresha mu bintu byose, hanyuma nkashyiramo gakeya, nkakarangaho gake, nkashyiramo ibirungo, ubundi nyuma yaho nkabireka bigatogota bigashya. Abana banjye barayikunda cyane ino supe, kandi mbona bibafasha kugira donc iyo ntungamubiri baba bakeneye. Iyi rero niyo consistance y'isupu yacu. Hey guys, ndangije gukora imisatsi y'umwana wanjye, umukobwa wanjye, it's beautiful, very very beautiful. Afite imisatsi ya naturel, ntabwo nzigera mu defrize umwana wanjye, kereka nakura akashaka kwidefrize. Hey guys, welcome back, nanone muri ya vlog itararangira. Iyi vlog maze nk'icyumweru cyose nkora vlog. So guys, mvuye kuzana abana kuri garderie ubu ngubu ni saa 11:15. Naringeze mu rugo ariko mse nibuka yuko nta céréales dufite, ubu ngiye kujya kuri Costco kuzizana. Costco ni ya magazin nababwiraga nzabereka, ariko kuko uno munsi ntari bukore, ntari buhaha ibintu byinshi, ngiye juste nkeneye juste céréales. Kuko nakeneye ibintu byinshi, ntago ndi bubereke, ntago turi buhahe cyane, ariko ngiye kugendana namwe mbere kuko magazin isa, mbere kuko mbega hasa. Hanyuma ninzajya guhaha ibintu byinshi nibwo nzabereka, nkabereka n'amafaranga bikuta, donc amafaranga nahahishije icyo gihe. Ariko iyo ni indi vlog. Muri iyi vlog, iyi niyo clip ya nyuma ngiye gufilma kuri no vlog, kubera ko nakoze vlog njya muri magazin inshuro nyinshi. So iyi ngiyi nirangiza vlog kugira ngo mbashe no guhita nyipostinga. Uyu munsi ndaza gupostinga uno munsi nimva kuri Costco, ndataha ntunganye abana kugira ngo baryame, barye baryame, hanyuma nindangiza mpite nkora video ijyanye na visa. Ijyanye na visa étudiant, uburyo umuntu asaba visa étudiant cyangwa se processus umuntu acamo kugira ngo akorere visa, donc ashake visa, kugira ngo ashake visa. Aba ngabo iyo bumvise ndi kuvuga batangira kuvuga amagambo menshi nabo. So yeah, sasa so tugendane, ngiye kugura izo céréales, ngiye kujyana n'umugabo wanjye, which is good kuko arahita mfasha no gufilma. It's all good. Karaba n'agasorti gatoya kubera umuntu aba amaze akumuza amezi umuntu amara mu nzu amezi nk'atandatu adasohoka, nyine usohoka uri oblige yo gusohoka kuko nta no gusohoka ntiwubyifuza ntiwubishaka. En plus de ça hari no ndavuga muri hiver, en plus de ça hari na covid, rero ukumva abantu ibintu byo gusohoka tumaze imyaka ibiri kabisa turi mu nzu dusohoka, ariko umuntu ari oblige agiye mu kazi cyangwa se ariko nta bintu byo kuvuga ngo turasohotse ngo tujyanye n'abana. Guys, aka kantu ni aga purificateur d'air, ndagakeneye kabisa mu rugo kugira ngo urabone, nk'iyo utetse ukagura 180, nk'iyo utetse uba ukeneye akantu nk'aka ngaka kagakura amaodeli y'ibiryo mu nzu, surtout byanjye nababwiraga by'amapartement matoya. So yeah, birafasha aka kantu, ngomba kugaruka kugashaka. Bon guys, uyu ni wo munsi wa nyuma w'iyi vlog nahisemo, nari nafilmye indi minsi myinshi ariko uyu nguyu niwo nahisemo kuba uwa nyuma kubera yuko sino byari kuba birebire cyane. Rero hano twari twagiye muri Costco, nari nagiye muri Costco ariko ntabiteguye, nta muri ya magazin nababwiraga umuntu aguramo ibintu byinshi nk'uko nababwiraga. Rero nguko uko hasa, ariko reka ndangirize hano ino vlog itaza kuba ndende cyane. Ndabashimiye cyane kuba mwarebye ino video, nizere ko yabashimishije. Nimba ari ibintu muzajya mwumva byaba interesa cyangwa se mwazajya mureba, najya mbakorera vlog ya buri cyumweru kugira ngo murebe n'ubuzima dutuyemo, rega nabyo birafasha. So yeah guys, nimba mwakunze ino video ntimwibagirwe ku likinga, kuyisharinga kugira ngo ino channel igere kuri benshi, hanyuma mumbwire nimba ari ibintu mwazajya mureba vraiment. Ndashaka kumenya nimba vlog ari ibintu mwakunda kureba, bityo nzajya mbashyiriraho vlogs za buri cyumweru, nongeraho n'indi video ku ruhande. So yeah guys, naho ubutaha muri video y'ubutaha ndashaka yuko mbere kukuntu usaba ishuri n'ahantu ushobora kunyura kugira ngo umenye ikigo uhitamo ko kigomba kuba kimeze, kuko hari amakriteri agiye atandukanye.
Okay guys, naho gutaha murakoze nanone Imana ibarinde. Nimwibagirwa gukomeza kureba ibyo naguze kuko birakomeza paka video irangiye. Okay, bye bye guys. Ngiye gushaka céréales gusa ariko byarangiye tuguze naguze ubuki. Ngura concombre, ngura hano aya na mata ngo wanjye akunda yo mu dukarton. Iyi ni céréales y'abana, yogurt y'abana. Imigati hanyuma naguze utu tuntu ni nko twavoka ni tari muri guacamole guacamole et puis ya guacamole wali guacamole iraryoha cyane nayigiye kwa kuri Bethany yanjye nibo banyeretse ndabuga la prochaine fois nzayigura naguze utunyanya turi biologique hanyuma ngura inkoko yokeje bayigurisha muri Costco igura amadorari mbara arindwi igura amadorari arindwi bo umunani epi naguze n'iki kindi naguze n'umugati so kugira ngo mbumvishe uko amafaranga yinaha donc uko umuntu yagenda yabara donc ibingibi mubona hano byose gutya umugati ibi bino byose gutya tudashyizemo ibiri hano inyuma bino byo ntabwo ariho nabiguze ibingibi nibyo naguze muri Costco byose hamwe byamfashe amadorari 85 hafi aho amadorari 85 so yeah guys wenyine kugira ngo mugereranye ibiciro uko ibintu bigenda bigura byose hamwe bino mubona umugati ni article zingahe imwe ebyiri eshatu enye eshanu esheshatu zirindwi umunani article umunani naziguze amadorari 85 so ya nuko nkuko ibintu byinaha bigura surtout muri ino minsi byazamutse ibiciro kubera nyine iki cyorezo ibiciro byarazamutse so yeah guys numvise ko no mu Rwanda byazamutse ejo bundi nari ndi kureba kuri TBT Rwanda bavuga ko byazamutse byatashye so yeah ubu tugeze mu rugo ngiye guhita nkora uturayi tw'abana ngaza kurisha amashu n'amabulete y'inyama so twagiye and then nkahita nza kurangiza ino vlog nkayipostinga.